Ako kazi se nyine ko gukina izo prono wakarangiwe n'umushuti oya nabantu bo kuri mbuga nkoranyambaga kuri ma Facebook twahuraga mwati ngine ashaka kurangira akazi keza ariko bakubwira yego kujyana hanze ukajya gukina ama prono asadorari mesi 3 ubwo ngubwo rero baje kunkubita bankurira ibintu birenze banansambanya ariko cyo giye nyine umuntu wababonye ni umuntu warimo nyine warimo uza kwahira muri iryo shyamba iryo shyamba se ni rya hagana baramwe barasinda bajya gusambana umwana ngere ku musozi ngiye narabifatiye n'amaso yanjye gutya narabifatiye ndansa umwana imararira abase kingi kwica hanga kwirembo bimeze bite none se ubwo inzego z'umutekano aho mwari mutuye barabizi ibyo byose ntacyo na kimwe batazi hanyuma blender hari ikindi kintu ushaka kukubazaho cyane cyane tuvugaho nifuza ko dutindaho urabona cyane cyane urubyiruko ukurikije imyitwarire rufite hari urubyiruko rutazi hanze aha uko bimeze hari gihe barebera ibintu inyuma bakagira ngo ibyera byose na mata nk'umuntu wanyuze muri ubwo buzima byanze bikunze huye n'abagushuka uhura n'abagukunda hanyuma blender ubundi ubona hano hanze bimeze gute nk'umuntu wahabaye birakomeye cyane cyane ku rubyiruko birakomeye cyane kubera ko wenda hari ibindi bintu bivugwa ngo abapfumu ngo urabona tuno du tuno tu dushanga dushanga turiya koko tuba turimo imiti ifata abagabo buriya nk'amafaranga ushobora kumubwira uti rero niba ukeneye ibyishimo amafaranga udashobora kujya munsi ni nkangahe sanje ntago na none se ubona bikabije nyine ku rugero koko leta ikwiriye kubyinjiramo itabyinjiyemo ku buryo ubona ari ikibazo gikomeye kinarenza ahubwo yenda bikomeje gurike hanyuma mwatandukanye ryari na mama twatandukanye mfite imyaka 7 azi Kigali yansiga iwabo yego ikiwabo ntabwo bari bashobotse bakanisha umutwe ndiga niga nabi yego ngeze mu wa gatanu sego primeri mpita nyine nza mu mujyi wa Kigali nazi nkana nagiye ndaza ubwo waje mu mujyi wa Kigali ufite imyaka ingahe naje n'ubundi ifite imyaka 8 nafite 11 nafite imyaka 11 dukora ngeze mu wa gatanu yego noneho nyine rero ndaza narinje mu kazi bisanzwe ko mu rugo ariko nako sinari ngashoboye nako rero mbona ntabwo bihura yego nza kwiga akazi ko ku MC-nga no ku modiji ko kuba MC yego ariko nabwo nabikoraga ngiye nko gufata filime nkabwira umuntu ati wanije mashini yawe yego nibwo buryo nabyizemo ni nabwo nabimenyemo rero nkajya mbona ibiraka imyaka 11 mpita nshaka n'inzu ndashaka inzu ku cya Mitsingi ndibana ufite imyaka 11 watangiye kwibana mu nzu ufite imyaka 11 yego none se ubwo wageze i Kigali ubu DJ uhita wenda uze kongeraho n'ijwi gakeya itonze cyane ubwo ugera i Kigali wari ufite imyaka 8 wahise se ushyikira hehe cyangwa wahise ubona n'ako kazi ko mu rugo yego naraje mpita mbona akazi kuko twazanye turi abandi ba abana ariko bo bari bakuru barandutaga cyane yego noneho nyine rero mbona akazi mbona ko mbona singa ashoboye mfite imyaka 11 gabo DJ no kwe musinga mba nabimenye yego ajya mbona uturaka birangira ngiye kwibana njya kwa cya Mitsingi kumanywa nkajya ku ishuri nijoro nkajya ku DJ parisi ya kwinjira ndaho mu kabari nagiye gukoreramo bakamisha ko ni umwana mutoya cyane gahiba ku buzima bukomeza gutyo ngeze mu wa gatanu segonderi kwirihira bita bingora cyane mba ndivuyemo yego ndabyihorera ubuzima nyine burakomeza none se blender ubwo ubuzi ku DJ yego ubu ushobora gufata kiriya kiboro aba DJ bakoresha ukabishobora yego burasa nk'ahantu wakoreye wenda hano muri Kigali hazwi ni ngahe muri Kigali ntabwo njya makorera ukorera mu ntara zitandukanye
hanyuma rero urakomeza uradija nyine ku myaka 11 yego hanyuma se ubuzima ubwo bwari bworoshye ntabwo bwari bworoshye na gato na gato ariko kuko rimwe na rimwe najyaga nekereza no ku mubyeyi wanjye ariko iki byaje no kumvamo ntabwo njye mutekerezaho sinaburangura cyane yari kunkomeza kwiyangana ko ntawe nari guhamagara nta n'umwe ari kubwira kuko nta n'umuvandimwe nari mfite yego ndatuza komeza nyine ubuzima hanyuma se urabona wari ukiri umukobwa rero ukiri mutoya muri iyo myaka cyane ko n'ubu uracyari mutoya ubwo nta biba byoroshye guhura n'ibishuko muri ubwo buzima urumva plus ni mu kabare biba bimeze gute Blenda biterwa n'uburyo bwawe witwaramo na wowe ubwawe ubuza waturutse nicyo ugomba kugeraho ntabwo icyo gihe rugende byo mu kabari ushobora kwintego ufite ushobora kutazayigeraho yego byarakoroheye se Blenda ntabwo byoroshye cyane mfite nka 18 naje kubyara umwana wabyaye ufite 18 yego 18-19 ariko urumva naragerageje nk'umuntu wibanaga akaba undi nende naranabyaye na mbere kuko hari n'abandi babana n'ababyeyi babo kandi babyara bakiri bato cyane njye n'abambyara ngo ncaha nambyaye twari uko nayimanajingaga urumva naragerageje yego hanyuma 18 urabyaye yego byara ndi ngenyine n'ubundi wabyaye uri wenyine hanyuma se kubyara uri wenyine se umusherise yari yagiye umuntu twabyaranye namubwiye ko n'umwite ariko yari asanzwe abizi ariko yaranze kubyumva yego ariko niwe abona ari impazi rero namubwiye ko n'umwite kunyita bikaba ikibazo rimwe na rimwe akananyitaba rimwe akanambwira ko umwana ataruhe ariko kubwira ndamwihorera ariko umwana aje kuvuka avuka n'ubundi asa n'uwo muhungu yego ariko iwabo tukaba turavugana bakajya nyine bamvugisha ariko nabwo nta support mbona yaje kugeraho rero mura n'umukecuru yego anjyana muri Isange kuko nagaragaraga nk'umwana cyane yego nk'uburi bebe oya njyanye muri Isange yabwira ko nafashwe ku ngufu yego aba Isange rero irankurikirana imitaho nta n'ibikoresho ariko none arabyaye n'undetse bira n'ubundi aho nakodeshaga yego umwana ndamurera agize imyaka itatu yego yego mama w'umuhungu arampamagara ambwira ati turabizi ubuzima bwawe nubona biri kukugora niba umuhungu wanjye mutumvikana wowe uzanzanira uwo mwana mbimugufashije yego figa ubuzima umwana ujye umwitaho yego biragora kwikuraho umwana naragerageje ariko ngiraho ndamujyana nyine ariko buri cyumweru najyaga kumureba n'ubundi support nyinshi abona yenda ikintu atabona ni uko tutararana mu buriri ariko ubuzima bwe bwose ndabuza umunsi ku wundi hanyuma se kugeza ubu se ntabwo wenda umugabo abyemera nyine uwo musheri wawe mwabyaranye ntabwo yemera umwana n'ubu nyine arijya abishidikanyaho ariko n'undi bwo yaramwandikishije nuwe none si bwo kandi ikindi yarumva yaje kubyarana n'undi mukobwa rero biba ngombwa yuko umwana akuze nyuma angarukira ko twana abana njye mubwira ko ntabishobora namubwiye ko yari akeneye atigeze ahagaragara urumva yamaze kubona ko amaze gusubirana nta kibazo mfite rero nubwo ndamubwira ngewe aho kugira ngo tubane inama nakugira genda ubane n'uwo mukobwa wundi mwabyara wateye inda nawe aho kugira ngo ushobora undi mukobwa ku ruhande yego barabana babana mu mujyi wa Kigali yego ariko nta support nimwe ashobora guha iwabo ngo bafashe umwana support nyinshi ngewe yitanga ni wowe yego mfatanyije n'ababyeyi be ababyeyi be n'abana biza cyane ndabashimira hanyuma se Blenda hari ukuntu rero mwenda tubaye nk'abasubira inyuma tunitonze muri ubu buzima gukundana biragoye yewe narwo nzongera gukundana kubera oya urukundo ntabwo ari sawa urukundo ntabwo ari sawa ubundi tuzi ko ubundi ku
kumukobwa umukobwa wese akiri mutoya ngiye gukora urugero rwanjye ngiye nina nakuze nvuga ngo nzashaka umugabo kwenda kuba nigeze mbona papa cyangwa nigeze mbona umuvandimwe cyangwa se umubyeyi hafi yanjye azambere byose ariko nkundanye n'uwo ngo arambabaza nuje nawe ngo tugiye gukundana nawe ambere ikigeragezo rero nta kundananye ntago nabishobora gukundana ubu warabiretse n'ase ubu blend ntabwo uzashaka umugabo oya ubu ntibishoboka akose tuvuge n'urugero ko umva wahuye n'ibyo bintu wenda hari abantu babafite umutima utandukanye ubu tuvuge n'urugero hari nk'umuntu ushobora kukureba akakwikundira ubu nta kintu kibaho gishobora gutuma uhindura izo ngamba wafashe bakireka ari imana yindi itanze ikimenyetso ntabwo ari iki sundi kunkunda nshobora kuyanyenda ushobora kuzufite level yo kuba wankunda ariko natekereza abandi ngatwe na ari kumbeye kireka ari ikimenyetso imana itanze ubwo se nk'ikimenyetso wumva imana yaguha kikwemeza ko umuntu yaba gukunda ni iki muri uyu muhungu gukunda ntagaza kubwira ngo wanyureje ngifuto wambaye ubusa wino nsure ubu umuntu gukunda ntabwo ibyo binabijyamo nimba ari wawe nyine aragukunda n'urugo rwo mukarwubaka kuko n'ubundi ntabwo uzamucikira abari uwawe ariko umuhungu utari uwawe akubwira nusure mu rugo esuriye igiki inyine utuntu kuri uza gukoza soni akabikubwira rero njye nafashe umwanzuro ntabwo nakundana sinzi kireka Imana uvuze ngo ndore ikimenyetso cy'umuntu mugiye gukundana n'uyu aragukunda yenda ubwo napfa kubyemera ariko kuvuga ngo mbwira ngo urankunda ntabwo byavamo yigereze mikoro hanyuma ble hari abantu b'urubyiruko badukurikira meme wenda iki kiganiro gishobora kuba byiza buryo umuntu akunze ikiganiro acyoherereza mugenzi we bivanye n'ibyo yumvise inama yakuyemo ble duse n'abasubira inyuma guhera ku myaka 11 ujya kuba umudije kugeza wenda ubyaye meme n'uyu munsi ble nk'ibihe bihe waciyemo bikomeye ukajya wumva ubuzima rimwe na rimwe wenda urabwanze bibaho ikintu numva kumva wenda ubuzima urabwanze bitewe n'ubuzima uko bwari bumeze nigiye mama wanjye yangambaniraga nicyo gihe nagezemo ndavuga ati wanasanga atari na mama wanjye akugambanira kubera iki mama urumva yansize ndi muto nza kuba i Kigali nyuma rero tuzakubitanira kwa mukecuru yansize yabwira mukecuru ko yisubiyeho kandi kagiye nyine kuntwara tukabana nyine umubyeyi yego turaza hari umupolisi bakundanaga yego tujyana ikabuga tuwageze imvura yaragwaga anyinga agataka mu maso umwasi kugushira umutaka mu maso arambwira ngo imvura irimo iragwa yego kandi ari muto cyane nari mfite nka 13 deni rero ubwo yawukuyemo umupolisi mbona ngeze imbere ntabwo nyine urumva ibyo kunshuka aramubwira ngo ajye kutugurira amata kuko niyo ndavuga ati ubwo barakundana yego dutambika dusa naho tugiye kugura amata yo kunywa tukinjira muri brigade yego aragenda aranshinja ngankwiye ku muhanda ngo naramunaniye ndi inzererezi ariko akaba umupolisi yaje afite ipingu azi ko kuko ndi inzererezi abura aho mpera arinyambika banjyana gutyo kigiye cyane bya mama yararize aravuga ngo nibatamfunga ngo banjyane we yumva ko koko bana bajyane wawe ararira cyane aranapfukama ararira bishoboka beta bamfunga mageze mu imbere nka mu gitondo ukuntu basohora abantu umupolisi yanyuraho akambaza amakuru yanyuza umukozi amakuru ashimashizemo icyumweru ufunze yego akageza kunshinja buri mu gitondo akarira aza kureba ko banjyanye akarira cyane njye naramubwiye ati mumbabare mumuze nawe naramubwiye ese ubwo ni iki ngiki wakabaye nyitura cyangwa ubwo wakabaye tubana ukanyibagiza uburyo wantaye undi mwana nta nawe unsize ubwo rero komanda yaje kuza aravuga ati se uriya mwana arakora iki hariya ati mama yamuzanye none se hano ni muri ariferime ngo yagura n'inzererezi inzererezi isa kuri yibaho baramuhamagara bamaze kumuhamagara
arababwira ntagahari nibande kure ngire ku murindi ndamusanga a mama wawe yego komande niko yamuhamagara mubwira ngeze ku murindi ageze mu gasa 11 ukibona kano ganda kandi kakagindera gaca mu bisheke mama nyine arambwira ati tambi kuze numva rifite na telefone ndatambika nibwo abantu bahise bamfata banshira mu modoka ndasinzira turu naruhutse icyo gihe ndahantu kure mu ishyamba abo bantu se ntabwo wari ubazi ntabwo nari mbazi yego ariko yari imagasore gatoya kakana kamwe kuri ari mama wawe ndamubwira yego ndamubwira se kubera iki niba bavuze ngo tukuzane hano yegereza mikoro aha ubwo ngubwo rero baje kunkubita bankurira ibintu birenze banansambanya ariko icyo gihe nyine umuntu wababonye ni umuntu warimo nyine warimo uza kwahira muri iryo shyamba yego iryo shyamba se ni ryahagana ntago ngiye nari kubimenya yego ubwo ngo ababonye ahamagara bagenzi be banyine baza muri iyo nzu bahita biruka abo bantu birukanse ngiye bansize kandi ngiye nari imanitse ku mungozi bahita bankuramo nyine abantuza abaturage banjyana kwa muganga baramvuza bambuza amakuru yose ndayatanga abantu barabura na mama bamushaka baramubura none se mama we ntabwo akibaho arahari none se akavuga ko impamvu yari agukoreye ibyo yari iyihe icyo gihe muri ibyo bihe yaje kubura n'abo bantu barabura aragaruka noneho yaje kugaruka nyine nanabyibagiwe n'uwo mwana mama rero iki gihe mye ko yagarutse nagiye kumurega ujya kumurega mama yego nagiye kumurega rero iyo muri Rwanda udafite igihamya y'ikintu cyakuba ari ukuri nta cyo kiba kivuze kwa ngubwo rero njya kumurega ngiye nsanga mama yarwaye toroma usanga yarwaye toroma yego barambwira ko uraza kurega umuntu urembye ibikuriya araza akanitura hasi urumva utari umusazi wa mwana yamubwira ok nta kibazo dongera nisubira mu rugo birarangira mbaho umwana nyine ndamurera gutyo muri icyo gihe afite imyaka 3 mama azana na niba na karere mba ari na karere yego azana n'undi mukere wacu uba umukere wacu uba muntu zariya uba mu busanzwe umusirikare aramubwira ati mama warwaye toroma ihanganuze mubane ashobora kuba afite ikibazo cy'uko mutabana yego ndamubwira ko muri abasazi ubu se yarantaye ubwo ashaka kunyicisha naho ngiye kumurege naho azi neza ko ikibazo agikoze aracika aragenda ubu uri kumva ndongera nkajya kubana nawe baramunyereka yasaze kuko n'ubungubu ngafata imiti sinzi ifatira arindira baramunyereka yasaze ndavuga reka njye kubana nawe yindi ubwo arwaye toroma yindi ubwo byaranahindutse njya kubana nawe ndimuka nimura ibintu byose n'umwana ndamutwara yego ndagenda mbwira rero niba udashoboye ndavuga ati sinshaka kunsaba imbabazi naje uri kumbona nta bintu byinshi nshaka ko tuganira njyewe mfite akazi niyo wumva gusigarana umwana wanjye ubishoboye yego urambwira niyo wumva utabishoboye ndashaka umukozi ajya abamenya mwese ngiye gushaka ubuzima yego mama arabyanga umwana namusiga mu rugo namusize ngarutse abaturage bakajya bavuga ati mama wajya gusambana umwana wawe agasigara ku gasozi ndamubwira ati murabeshye bakajya babivuga ndavuga ati ewe ni amagambo ariko rimwe ndababwira ati ngiye mu kazi ndanazinga umwana ararira ahita ambwira ngo arashaka kwigendera nawe se urashaka kujyayo ngo tuvanga dusoba twabaga ndamubwira kubera iki aranyihorera ariko umwana nyine ararira cyane ari umwana wawe yego ndamusiga nagiye kuba ndi ku baturanyi iyo yari azi ko nagiye byanarangiye nimara gutira umugara amamagara arambwira ngo arashaka 500 ngo umwana wawe yavuze ngo arashaka inyama nane nari mfite narayaguje ndayamwoherereza yego mama ahita agenda agura inzoga agurira n'uwo mugabo babana wazaga kumureba baranywa barasinda bajya gusambana umwana ngiye ku musozi ngiye narabifatiye n'amaso yanjye gutya narabifatiye ndansa umwana imara arira
basekingi kwicanga kwirembo bimeze bite byari nka saa 2 z'umugoroba nawe hano bubakiye abantu amazo bari nk'udushyamba uduki noza kuri hano wankingira nta nubwo yigeza mwita mukecuru n'umunsi n'umwe yamuhamagaraga izina rye kandi afite imyaka 3 yego noneho rero ndinjira umujinyu uranyica ndinjira ngiro mugabo ese ubwo we nta n'umutima ufite ise ko mfite icyumba cyanjye kuki mutamushyize mu cyumba cyanjye mugiye mu byanyu umwana wanjye mu mureke nahise mpamagara abaturanyi barambwira ati ko twarabikubwiye ubwo mwari mutuye ahagana he atuye hano aho ari imidugudu bahita ngo kira uzamutse indera niho mwari muba icyo gihe ye n'ubu niho ari yego tugende kwayatoria ubwo ngo mpamagara abaturanyi n'abayobozi baraza baratubwira ati twarabikubwiye ntiwabyumva abayobozi baho ngaho barabizi abaturanyi bari babizi kandi wagiye kunyamagarira nta n'icyo umwe namaze hari kwitari hari bwari buke bonane iri bubi yego ubwo ngubwo ndabibabwira mbabwira uko ibintu bimeze ndamubwira rero niba niwe wankuye hano nabaga niba yumva umwana ajya amubangamira nareke nshaka umukozi umukozi ajya afata umwana wanjye bajye kuryama mu cyumba cyanjye hanyuma mama nawe akomeze gahunda ziwe urashyari muto sinakubuza nyine gukora ibyo ushaka ariko bikorera mu maso y'umwana uyu ni mutoya azabikorana mama ati wapi abayobozi baravuga ati rero n'ubundi uri umwana we ntaho uzajya reka dufate ino nzu tuyicemo kabiri ubanga nawe abahanga mama ati ha muri abasazi barataha ibibazo ntibabikemura wa mugabo araraho ngo barararana nayinderana n'umwana mu cyumba mu gitondo ndabyuka njya guhaha ndaza ndateka no barakaraba baragenda ngira ngo wenda baranagaruka saa yine z'ijoro abapolisi baza kumfata ari kuri bonana baraza banyambika ipingu bajya kumfunga mbasobanura ukuntu ibintu bimeze umupolisi w'umumama wawe wari urimo yarambwiye ati mvare nkubwire umwana afite kwa nyirakuru umwana arahafite none ngiye kumujyana yego mugende umujyane uveyo kandi usige ufunze ibintu byawe byose biri ubishyire uruhande rumwe nurangiza ugende uzagaruke wabonye inzu wimura ibintu byawe uve imbere ya mama wawe mama wawe ararwaye ajya imbere y'abayobozi akavuga ko wari umwisha nk'ubu yavuze ko wari ugiye kumwica ashobora kuzagushyiraho kesi tugagufunga bitewe n'uburyo ameze gitondo baradufunga twararanye aho ngaho muri gereza n'umwana gitondo ndabyuka umwana ndamujyana maze kumujyana agumayo ndagaruka nyine n'ubundi njya mu kazi nshaka amafaranga ndakodesha ndimuka uribana kugeza uyu munsi kugeza uno munsi none se ubwo inzego z'umutekano aho mwari mutuye barabizi ibyo byose nta kintu kimwe batazi hanyuma Brenda hari ikindi kintu ushaka kukubazaho cyane cyane tuvugaho nifuza ko dutindaho urabona cyane cyane urubyiruko ukurikije imyitwarire rufite hari urubyiruko rutazi hanze aha uko bimeze hari igihe barebera ibintu inyuma bakagira ngo ibyera byose ni amata nk'umuntu wanyuze muri ubwo buzima byanze bikunze uhuye n'abagushuka uhura n'abagukunda hanyuma Brenda ubundi ubona hano hanze bimeze gute nk'umuntu wahabaye birakomeye cyane cyane ku rubyiruko birakomeye cyane kubera ko nta rukundo rukibaho impamvu rutakibaho yego ku mpande zombi abahungu cyangwa abakobwa umukobwa aragukunda umuhungu arakubwira ngo aragukunda mugakundana ukajya kumusura akagusaba ko muryamana icyo gihe nimba ukundana n'umuntu ushobora kutabyanga ukabyemera ubwo se nimba muryamanye inshuro enye mukundana ejo akakwanga ejo ugakundana n'undi muhungu nagusaba ko muryamana nawe ukemera urikumva uzageraho ukazubaka urugo ntabwo byashoboka iyo mpamvu abakobwa uhita wumva umuhungu arakubwiye ngo nituryamana uranyishyura abahungu bakabifata muri esanse y'uko uri indaya yenda arizo situwasiyo uri kwanga yenda aragusaba ngo muryamane byibura anagukunda ariko yikubona namara kubona agutagende ubu abakobwa sisiteme zigezweho ni ukuvuga ngo arakubwira ati wenda uje kumusura arakubwira ati niba
ninza tukaryamana uranyishura bitewe n'ubuzima nyine iwe yaciyemo ubu niyo gahunda iriho niyo gahunda iriho cyaho yakumva umukobwa ati ngiyewe sinzashaka ngiye kuba indaya akaba indaya cyangwa se gakundana n'abasaza rekata kuko umusaza azamukunda muha amafaranga umusore azamukunda mutera igihe ubu rukundo rw'abasore n'urwo guta igihe yego kuma ariko nyine ku basore babikora ari n'abasore nabo bateshirizwa igihe ntabwo bose ari bamwe hari n'umusore ari n'abakobwa batesha igihe abahungu nk'umuhungu akagukorera buri kimwe cyose gishoboka ukamucimuka namubabaza ubwo se urumva utamutesheje igihe we nawe nta mutima yagira wo kuba yakundana yaye ndashobora ati n'ubundi ibyo nakoreye uriya nuriya yaraje abikore ugasanga ni uruvangavange ntabwo ni iby'inkundo kigezweho niyo mpamvu abakobwa benshi cyangwa se abahungu badashaka bahora muri izo sereri yasuwe n'umukobwa yasuwe n'umukobwa yasuwe nk'umukobwa wibana ugasanga iwe abahungu barahaze iwe barahaze yego ngiye ubundi nakuze nzi ko umuhungu genzi nako muri jyewe njye nta muhungu wansori wanjye nusubwo tuvuge Brenda noneho nyine tube open hanyuma wenda turebe niba hari uwo byakigisha wenda yatekerezaga ibyo bintu akabivamo njyewe hari umuntu wigeze kunganiriza ambwira uburyo ubwo buzima yabutangiye nawe abutangira iwabo mu by'ukuri nta nyine nta buzima bw'ibanze bwari buhari abona bigoye ubuzima hanyuma afata decision nk'iyo aza kujya akundana n'abagabo biza kugeraho akagira n'abamuha amafaranga menshi wenda tutararengaho Brenda we nk'umuntu mwigeze muhura ariko mugahura nk'uko ari ukugushuka wenda ni umugabo ashobora kuba ari n'umunyamahanga akaguha nk'amafaranga menshi yari nkangahe njye nta muntu turaryamana yangoze ntibigeze bibaho njye ubwo twaga twakundanye byari kubaho twakundanye kuvuga ngo urangwe ubusa amafaranga yagura umuntu wayabona ariko wenda hari igihe mushobora kumvikana bitewe wenda swati afite ibintu byinshi ukeneye wenda utari kubona inzu se kurya none se wankunze yenda niyo serivisi ukayinkorera ntayigusabye nyimba koko nkunda hari abagabo bavuga bati ngewe ufite umugore sinshobora gukundana n'undi muntu hari indi papasi akaba ari ubwo buryo azi none se wowe umukobwa urinda ujya gukundana n'umugabo ufite umugore abagushakaho kuryamana ntiyasiga umugore we ngo aze kurebe niyo akubwira ngo aragukunda kukanya abikubwira kukanya ku mutima we uri kuri famiye yiwe impamvu rero abakobwa benshi bayoboka icyo kintu nyine ntibahuye ngewe ntigitihungabana ku bakobwa ariko si bose bamwe bagiye banananiranye tuvuge nimba umukobwa yarakubitanye n'umuhungu umuhungu akamubeshya bikamubera iyo natuvuge nk'abatanu ibaza niyo batanu ubwo se washyira wiki wakora iki ngewe nawe ubwo ahita uvuga ati ngewe ntabwo nzongera gukundana tuzaba turyamana n'umuntu ariko yanyishyuye n'ubundi nakunze umuntu tukaryamana birangira nansize uhita afata decision avuga ati ngewe ngiye gukundana n'umusaza ajyamo amafaranga nta by'inkunda duhuriyeho ubuse Brenda wowe ubu tuvuge uracyari mutoya wowe nta ubu tuvuge n'urugero kandi wambwiye uti ibintu byo gukundana vuga ngo nzashaka nashyizeho akadomo ka nyuma ubu tuvuge n'urugero nawe rero umuntu waza yaza azi ko agomba kukwishyura oya ngewe umuntu wankunda none se simubwiye ubuzima naciyemo ubungoye ntabwo nigeze nigurisha n'umunsi n'umwe nta n'umuntu uzana aryamana ngo anyishyure ubwo nyine kandi ikindi ntabwo naryamana n'umuntu tudakundana mu buhe buryo se ubwo dukundana dushobora kuryamana yabafite uwo mutima wenda abona ko hari icyo ndi kubura akakima ariko ntabwo ari bukime kubera ko yanguze arakima kuko dukundana kandi abona ko ngikeneye yego ese Brenda noneho hari ahandi hantu ushaka ko tuvugaho urabona uwo mukobwa nakubwiye yagezeho akagira inkundo nk'izo noneho hari abantu ngo baba banakoresha imyuka ibintu by'imyuka mibi kandi ngo birezi hari n'abandi ngo bidoroga ukagenda rwose ugasanga ngo yidoroze yanyweye ibinini yujuje
hanyuma wowe nk'ibintu ubona cyangwa wabonye bikorwa hano hanze kandi bikomeye ku buryo urubyiruko rurebye nabi abenshi babigwamo ni nk'ibihe wowe uwo bugawo yo wiyanze ushobora gusambana ushobora ati ngiye ngiye kuri amafaranga gusambana n'uyu nuriya ariko ntago iherezo riba ryiza iherezo ntago riba ryiza ku muhungu cyangwa umukobwa ntago iherezo riba ryiza yini icyo giye uyu mu muguruko ucanga wagiye wagarutse amafaranga urafite kuryo ushaka ariko birangira nabi birangishora gukuramo sida ushaka gukuramo iyo nda yendana ngo bakuganana nango ngo bakize twita ariko se rwaye ese nibuda nibutinye nda ntaro gutinya sida agutinya sida ugasanga rero ari umuhungu ari umukobwa arirwa zenguruka acanga nimba wowe umuhungu uvuga ati ngiyewe ngeneye umukobwa dukunda umukobwa wagira umugore no kuvuga ko mu mutwe wawe utaramenye umukobwa ukeneye wariwe kubera ko umukobwa nago yabwira umuhungu ngo tubane ariko wowe muhungu ufite uruhare rwo kuvuga ngo tubane bitewe nimba uri kubona ko umukobwa ushaka ari muri kumwe bimubwiye reka kwiga umusirageze kuko bajya bavuga ngo tinda mu nyama ugacyura amagufwa ushobora kuvuga muri makuba benshi yaranze n'ufite akamaro akazana umugore mubi cyane aha bikamuhangayikisha cyangwa se umukobwa nimba ubona umuhungu ushaka rongo mugumiho nyine icyo ukunda urakirwanirira none se Brenda wowe ni nk'ibihe bintu bikomeye wahuye nabyo mu rukundo ibihe bibi wibuka wahuye nabyo mu rukundo bigaba byaratumye biba impamvu yo kuvuga uti njye sinzigera nongera gukundana sinzigera nongera gusha donc sinzigera nshaka nko kwihakana umwana wanjye ariko nubwo yamwemeye nyuma naravunitse njyenyine tuve kuri uwo twaye dukundana nyuma yaho nyine yego umuntu bundi sambana si ikibazo ariko se umuntu uri guca inyuma uri shuwa neza ko ugomba kumuca inyuma yego erega n'ubundi niyo mwamubana mu nzu mutabiganiriyeho mutabiganiye ikintu kiri kubura ngo mugishyire ku murongo n'ubundi yaguca inyuma yaguha ubu niba ufite girlfriend cyangwa ufite boyfriend niba ari ikintu ubona kitagenda neza mwicare mukiganireho n'ubundi ntabwo yakubureminga mwicare muganire biganire umubwire ati ahangaha ntabwo bigenda neza abikosore n'ubundi ndabona umugore n'ubundi wawe ntabwo muzabikora nimutabikoze mucana inyuma ariko ni ikintu cyambabaje yego nakundanye n'umuntu aryamana n'inshuti yanjye magara baryamana gute se nyine yanciye inyuma aragenda bararyamana umukobwa arambwira ati sujya uva ko runaka gukunda ati mu kanya ngewe uraza kuza ntabwo ndi bukinge winjire urabyibonera noneho uwo mushuti wawe niwe wakubwiye ngo uze kuza ntiyakinga murabivugana yanjye arambwiye ate ko uriya muhungu kuri kuvuga ko umukunda abantu bose batuguha pase ntuzumve ngo umuhungu aragukunda ntiwamuca inyuma babureka nzakwereka ngewe yaramamagaye nagiye mu isoko guhaha arambwira ko ari kuza mu rugo ndamubwangiye mu rugo nta muntu ujya uhaza ariko wanyuraho ukansuhuza turahurira hanze ahageze asanganye ntabwo ndahagira inshuti yanjye arambwira ati ngwino mu gipangu Brenda araza kuza ariko ntabwo twavuganye ko ndi bumusange mu rugo Brenda yanze ko musura mu rugo arambwira ati reka yari kwarabaza anyandikira mesaje arabimbwira uko nakavuye guhaha nari nsanga baryamye apfa ngo baryamye mu buriri baryamye bari gusambana ni inshuti yanjye nyose yari yabwiwe n'ikikore ntiyari azi ko ari inshuti yawe yari abizi kandi twajyaga no kumusura ujyanye n'inshuti yawe yego ariko n'ubundi byari bisanzwe ni uko wenda bagira ngo babinyereke no ku mugaragaro ariko umuhungu urumva we ntabwo yashaka kubinyereka ariko umukobwa yashaka kubinyereka yuko atari ibintu birenze bisanzwe babikora kandi yari inshuti yanjye ariko Brenda hari ibindi bintu biri hanze aha bivugwa ko abakobwa basigaye baryamana n'ibintu by'imashini ibyo bintu ubiziho njya mbyumva ntawe urabibonaho oya njya mbyumva kuko ariko simbizi mba zihari nta n'umushuti wawe wigeze akubwira ko izo mashini zibaho
zihari wenda bazikoresha ariko nawe ntabyazi nyina byumva gutyo babivuga nawe ntabigeze nta nubwo amaza ngo ni iyi na bavuga ati imari mashini abakoga bakoresha turi gero yibonaho oya hanyuma se wenda hari ibindi bintu bivugwa ngo abapfumu ngo urabona tuno tuno tu dushanga dushanga turi ya koko tuba turimo imiti ifata abagabo rero yewe impamvu ndi kukubaza gutya no kugira ngo wenda dushobora kugira wenda urubyiruko umwe babiri dutangira wenda bakagarukiraho kuko haraba bumva ko ari munyenga ariko mu byukuri hari nk'umuntu baraciye yahazi kavuga ati ni ngo kubaburira muramenye kuko turadushanga amakuru yatwo no tuye turadushanga ni imirimbo ariko si imirimbo kuri bose arimo abakobwa arimo abantu batwambara bakoreshe henda bafitemo n'imiti ariko n'ababyambara batazi n'ibyari byo batazi n'ibyari byo akaba ati ni keza nakabonanye runaka ubwo ntazi n'impamvu ngo yakambaye nakagahita akambara arimo n'abatazi ibyo bigasobanura cyangwa se ibyo birimo akaba ati n'umutako reka nanjye nkugore asubwo tuvuge n'urugero wowe nk'ikintu wigeze ukoresha ukiri hariya ukiri muri ubwo buzima kugira ngo nibura wigarurire umuntu ukunda areke guca hirya no hino ni ngiki ngiye naramukundaga akubwiza gukuri sinagucaga inyuma naragukundaga aho ukunda ukabibona n'amaso yawe ntabwo ningeze nta kindi kinyuye nkora nagukundaga kubwiza ukuri kandi sinkuryarye ahubwo wabona bwiraga bari ndyarye bakuberaga indyarye yego ubwo bishe urukundo rwa uzarukenera uzarukenera hanyuma turaza kubigarukaho hanyuma se hari n'ibindi bintu bivugwa ko wenda ubu ngubu nyine abakobwa basigaye bakoresha izo mashini ariko ngo batanafite gahunda yo gushaka abenshi noneho bigatuma babaho nyine bakoresha n'utwo dushanga wabyumvise hano hariho ibindi bintu ngo by'ubusambanyi biriho ngo ariko agasambanywa n'imbwa zirimo imiti ya ba bosi bakamuha amafaranga ashaka ngo ibyo bintu birahari ibyo bintu koko hari amakuru biziho oya ke ntabwo ndabyumva aho se nk'ikintu wabonye we giteye ubwoba iki gihe ni nk'ikihe ubusambanyi buri kuri iyi si cyane cyane mu bakobwa bagikura mu bahungu bagikura mu rubyiruko bireze kandi bisama basandaye kuko ntabwo umukobwa cyangwa umuhungu wambwira ngo rekera ntibishoboka ubu ariko yaje yakuyemo ikibazo kimwe akagikuramo agakuramo iyo ndwara cyangwa se agatera inda cyangwa se agaterwa inda nibwo abasha kubwira ati noneho ngiye guca bugufi ubu birezi cyane yenda nka cumi nk'abana batoya ba 15-17 15 ako si ubwo nk'uko iyo ugiye kudija mu tubare hari abo ubona batuzamo bafite iyo cyane rwose 15 ku muntu arinjira aka kana ugaciye kandi gafite confidence zirenze izo ufite kereka kandi ngo baba bazanye n'abantu b'abagabo oya nigeze kujyaho nabonaga bizanye ubwo urumva baje guteka nk'indaya hari utwana duto cyane ugasiye nk'uyu mwana koko ariko nyine nakundi nese ko ariko isi imeze dekada hanyuma se ubundi wowe nta muntu mwigeze muhura wenda tuvuge mu gakunda kakubeshya urukundo usibye uwo nguwo wenda agakora ibintu cyangwa se agakorera nk'ikintu ukikanga ugahahamuka ukavuga uti uyu muntu kwa jinara yezu oya nawe turahura uravugisha ukuri yego iminsi yose wagiye uhura n'abantu bajya kuba bazima nta n'umwe yego buriya se tuvuge wenda n'urugero nk'abashuti bawe wenda nk'umushuti wawe wakubwiye nk'ikintu kirenze yaciyemo uravuga uti si koko ntisakaye ngira ngo nkunda kuganira n'abantu
ukanira nabandi nta n'inshuti ngira kubera kuri twajya mu kiganiro kigira bugeraho ngaho oya ngiye nkunda kuba ndi ngiye n'indi ngiye ninge wize ngiye benda ndihize ubwo rero nago najya kwishinga undi muntu kandi nago ikigare kenshi ari kizima yego nshuti nagiye ngira ibyo zankore narabibonye se ubu ni undi muntu twaganda tukagera kuri iyo revu ndi mu rugo mba ndi kuri filime soka njya mu kazi nta muntu nyamvugana nawe no mu gipangu nta nyamvugana nawe uri karume hanyuma ibindi bintu bigezweho rero ni ugukundana n'abasaza ngo abasaza nibo bafite urukundo akubule tuvugisha ukuri ntutubeshye ubu ntabwo urakundana n'umusaza ngo wumve wenda uko ndamukunda ariko nzamukunda ndabona ari maherezo niyo maherezo oya tubwize ukuri iyo maherezo ngiye kumukunda umusaza ntiyagushukanga azakugira umugore ntiyagushukanga ngaragukunze nawe se ntiyagushukisha iki warabwiye ati ngiyeyo nshaka byishimo akaguha amafaranga ngataha kwaroha abasore baratunaniye abasore nabo hari abakobwa babananiye ubwo gisezwe n'abasaza ubu niyo kintu kigeze ntabwo nanjye bamunshakire umusaza none se ubwo uba wumva ariko mu by'ukuri nta musaza uriya gutereta bure kuva igihe ukoreye ku kazi k'ubudije kugeza uyu munsi oya ngege nafatiye decision niyo waza umbwira ko turaburacya tujya mu rukiko ntabwo napfa kubyumva njye nta muntu urahita w'umusaza niyo wamamagara uri umusore niyo waza uvugisha ukuri ntabwo napfa kubyumva nabwo utunyango abahungu bicishwamo ngwino nsure mu rugo ariko umusuye mu rugo gute ugiye kwamara ikiwe ngo ariko ngo nuza ngo turaganira turaganya ariko ntumbaze ko turyamana ngo urese ngo byibikoze ari ikibazo ndabwo ngatabwo si mbere yose uvuga ibikugenza utarenze kumbwira ngo ningusure wicishwa hanga ntabwo bishoboka ubuse bre wenda tuvuge n'urugero ukurikije rero uko urukundo rwagushize donc wumva urukundo waruhaze ibintu byo gushaka bitazabaho wumva wabiteye ishoti ubu tuvuge n'urugero nk'ama wenda hari ukuntu umuntu ashobora kuza ari nk'uwo musaza akubwira ati ngiye nkeneye ibyishimo buriya nk'amafaranga ushobora kumubwira uti rero niba ukeneye ibyishimo amafaranga udashobora kujya munsi ni nkangahe nshangiye ntabwo nabyemera ngewe nkunda gukora arya ibyamvuniye ibyo mbasha kubimanajinga urayikoze iyo ukoze nta n'umuntu ugusuzugura hari ukuntu ujya mu kabari ngenge mbibona kenshi nk'umuntu akabona wagiye mu kabari agahita akubwira fata agacupa hariya gafata nk'uducupa nka tune agahita akubwira ngo none se ngo turi butahane kubera inzoga nyakuguriye guteze agutahanye ute ubundi iyo ubayeho utega amaboko imbere y'umuntu aragusuzugura n'uwo musaza yagusuzugura ivuga ati ubundi kariya nyine n'ubundi ntiyagahaye kapfa ubundi iyo uri umukobwa uhagazeho n'umuntu wese aragutinya abona nawe yaguhera niyo baba ntacyo uhagaze ugomba kwihagararaho kuko aya mafaranga uwo musaza yaguhereza ntabwo amara igihe ni akanya gato kandi amafaranga utavunikiye ntabwo ubuzi kuyajera yego ubu ntabwo ushobora none se ubwo tuvuge n'urugero aramutse aje wenda ntavugure izo byeri ebyiri eshatu enye akavuga ati ngewe mbwira igiciro icyo wifuza icyo ari cyo cyose nk'amafaranga utajya munsi ukamubwira uti niba ushaka ibyishimo byanjye nawe urakora iki ni nkangahe ntabwo bishoboka ngiye ntabwo byakunda kuri njye nta mafaranga ngiye yabasha kungura abaho amafaranga y'ubuzima bw'umuntu azabaho niba nkeneye niba nshaka kwambara neza cyangwa nshaka kugera ku kintu runaka ngomba gukora nyine nkabigeraho kuki ntegeza ko umuntu ashobora kuba uno munsi ejo bundi ubwa gatatu ntiyazongera kuma kandi aba yarambonye ashobora kunsiga izo ndwara ariko uzi niyo yaguha ibihumbi ijana niyo yaguha magana abiri amafaranga arashira ko hari igihe yaguhereza akayaguhana ni ikintu kibi ni indwara ni iki ugasanga uricuje ubuzima bwawe bwose ku bihumbi ijana cyangwa magana abiri
nimba wifuza kugera ku kintu kora nyine ukishakire ese uramutse yenda uramutse ushatse uwo musaza akayaguha yego igihe wazagira mu rwabo mugakena n'umugabo ubwo wakubaka ntago wakubaka batabate nsanze wa musaza nawe ugasanga yafashe undi mwana kuko urumva wahura ujarajara cyambiye no kwihanganira ikibazo cyose ugomba kugira niyo cyari ikintu ukeneye kirenze wati ngiye ngiye gukora nkigurire cyangwa se nkibone ariko nawe nta mpamvu zo kwivuza ikintu utabasha kuba wabasha kwiha yego hanyuma se bre wena nk'abashuti bawe hari abajya bakubwira ko urukundo rw'abasaza koko ari rwo ruryoha urukundo rw'abasaza ni rwo ruryoha ngo kuruta ariko mu byo numva eh abasaza bari imbere cyane kurenza abasore ubu ngubu dekada uba basaza nibo mwiyeguriye ubu ngubu nta bintu by'abasore ye bakobwa bakanuye nyine nta by'abasore dekareka ariko ngerago na blaming abantu ako umusore ari yandagaje kugeza umugore ataragushaka atinze kugusigaragiye ubwo se nawe igarukira umukobwa ubwo wazahora muri urugo wazapfa nabe wazapfa wizeye abantu wize abantu nashyigeraho kandi umuntu aragukunda agatuma hari ibyo ugenda ureka n'akazi akakubwira ngo kareke n'akazi arakakubwira ngo kareke nuko kareke ugatangira kwicisha ku bantu ejo akagusiga wenyine kongera gufunda ubuzima kongera gusubira muri ka kazi cyangwa se kongera kubona inshuti kakugora kandi yagusize yagutaye ose bre niki kintu umukobwa aramutse ajaka kugisha inama donc niyihe nama waha urubyiruko iki gihe cyane cyane rw'abakobwa se rw'abahungu kubera ko niba koko uri umu DJ wo mu kabare urumva ugenda ubona ibintu byinshi bitandukanye ni nk'iyihe nama watanga ye nama natanga cyane cyane abakobwa babibana kuko nibwo buzima bugoye ngiye babona bwo bugoye nimba hari ahantu ufite ukura n'igihumbi cya buri munsi nta mpamvu z'uko umuntu agomba kugusuzugura ugomba gukora ugashaka ikintu wakora ukakigera uwakundira n'umuhungu yagutesha umutwe ukamureka ugashaka ubuzima ugashaka akazi ugakora ubwo buyobo bwose ukabureka kuko ubuzima burangira nabi urangira nabi ubwo buzima ugashaka ugakora ese ni nk'ikihe kintu wicuza wumva wakoze ujya wicuza ukavuga uti ndicuza kabisa iki kintu ngiye ikintu nicuza ni kimwe umuhungu twakundanye yarankundaga cyane ariko kuko kuva ku mavuta yo kwisiga kandi ntahure nawe n'umunsi n'umwe twabure ku Facebook turakundana aka yenda ari nko mu kazi yakoraga akazi gatuma tutari bwegerane nkamuhereza yenda nk'ibyo muzaniye nk'igendera habira umunsi n'umwe twe dukize dur wenda tuvuye ngo tugiye kuryamana mu buriri ntabwo twaryamanaga twahuye rimwe yarantumye ndabimushyira agiye hanze nabwo ntiyaza kunsezera ariko akajya mfasha mu bushobozi ashoboye ikintu cyatumye rero dushwana naje gukina amafilime kandi ntabimubwiye ararakara turashwana wakinaga izihe filime se aya ntabwo nazivuga ntizikiri hose banazikuyeho biba birarangiye aranyanga nyine ariko avuye hanze nubwo ikomeje kunyanga yaje kunsura akajya mfasha mu buzima ashoboye aramubwira ati Brenda rero sinakujyana iwacu biraba bikamera wari uriho nyine turatongana cyane ndamubwira none se yenda byumva nakoze ikosa namusaba imbabazi ariko buriya iyo njye gukunda nabizinutse kandi njye bawumva ari bane no kugusakuriza namwana nakazi kandi n'ubugiye nyine nayo nicyo kintu nicuza impamvu nyine nagiye gukina ibyo bintu kandi ntacyo namuguranye reka ese ko nsigaye numva ngo hariho cyane cyane ngo aya mafilime y'urukozasoni y'ubusambanyi ntagiye wigeze ubona nk'akazi kabyo wenda bakaguha nk'akazi ngo ujye kubikina baba biriho umuntu akaguhamagara ariko njye ntabwo nabikina si ibintu ashoboka ntabwo ati njye ndashaka guha akazi ubwo se bo baguhamagara bakubwiraga ko baguhangahe $100 $100 mu gihe kingana iki
Mistatu. Eh, ubwo suko ntabwo wababajije wenda uko bikinwa wenda igihe bimara muri yo mistatu. Wewe nabyo nababaje nako nako iyo njya mu detail ubwo byari kuba yibigaragaje ko mbikeneye kubikina. Bambwiye $3 mistatu. Mange mbikinini bakanjyana hanze nkajya kubikina nkagaruka. Pornography. Yego. None se ngene sinabishobora. Ako kazi se nyine ko gukina izo porno wakarangiwe n'umushuti. Oya nabantu bo ku mbuga nkoranyambaga kuri ma Facebook twahoraga. Mwati ngiye nashaka kurangira akazi keza. Ariko bakubwira. Yego. Kujyana hanze. Ukajya gukina ama porno. Asa $3 minsi 3. Angaje sinabishobora to. Akuse Blaine ntagiye wigeze ugera mu buzima noneho uratekereza uravuga utariko wapfa kujya gukorera amafaranga ko nubundi byose ari kimwe ntabwo ningeze mbitekerezaho kubera ko nubundi ngiye namwe numva ko umuntu ugiye hanze atagaruka cyari cyane agiye muri ubwo buryo none se bakubwiraga ko izo porno wenda muzajya kuzikinira hehe mu cye gihugu ntabwo ningeze maze bya detaye cyane arabimbwiye gusa damwa kanyambwe ko nje ntabishobora arambwa ati nubona ndi umuntu ubishoboza amenda mwana we sinabamenya ntabonze birangira gutyo birangira gutyo nana mabrots eh hanyuma se ble wenda hari ibindi bintu birabyo kujya mu ba noko byo ku ibintu byeze ubu ngu byo kohererezanya ama video wambaye ubusa cyangwa se amafoto koko biriho birakorwa eh birakorwa nyine bitewe nuko bavuga ngo ama passe zero ariyo umunaga mu kagwiya ngo nashaka ifoto ngo wambaye busa ariko ngiye nibaza nge ntana yego nambaye busa gutese akoble ubwo ko nta muntu wagahaye nk'umuntu ukunda uravuga uti ndakamuhaye niyo twaba tubyuke tugaca mu rukiko niyo twakundanaga nago nari kuyimo wese nta muntu se wayiguhaye we abone se Facebook yo nk'umuntu arakwandikira akaba nyine akabikoherereza akabikoherereza eh harabagiye bazikoherereza aba type bamba yubusa yego eh tikareka none se ubwo ntabwo bafite ubwoba ko ushobora kuzazishyira hanze iyo turabizi n'abanyarwanda basanzwe barabikora batanga foto yabo bamba yukuri bamba yubusa eh tikata hanyuma se wowe ubwo koko nta muntu ariko ngo hari n'ukuntu ngo zira foto bazigura sinzi imba bazigura ngo bakazigura akakubwira ngo mama wenda araguhaya uyimuhe abamubeshye hanyuma bre turi kugana ku musozo ukurikije uko urubyiruko ugenda urubona aho hose ugenda unyura ni igiki wasaba leta gushyiramo imbaraga mu bana batoya mu bana bato bato cyane kandi n'abantu banywa iyo byabwenge yego ikaba yahaguruka nyine muri abo bantu kuko iyo byabwenge ubusambanyi buriho nibwo budindiza abana b'abakobwa bukaba bwana dusubiza inyuma ugasanga umuntu gutinda imbere gutera imbere byaramunaniye ariko kubera ibyo bwenge anywa n'ubusambanya abahoramo yagiye mu gitondo yagarutse yagiye bituma n'abari mu mashuri babivamo abana bato cyane bakararuka ku buryo wafatira nk'umwana muto mu kabari yaba uwamuzanye y'abantu watumye yinjira mu kabari bagahanwa none se ubona bikabije nyine ku rugero koko leta ikwiriye kubyinjiramo itabyinjiyemo ku buryo ubona ari ikibazo gikomeye kinarenza ahubwo yenda bikomeje gutya nkwenda nko mu myaka ibiri iri imbere byazaba buri muntu wese avuka yigendera avuka yigendera kuko abana benshi ntagushobora kumubwira ngo rekera nashobora ashobora kubyemera ewapi asebule kuko mu by'ukuri aba bantu bose wagiye ukora abo bana wabonaga babazana oya ariho hose ariko ujya kubona ukora umwana arinjiye basi uyu mwana agiye
Akinjira muri lodge se? Oya mutubari muri gisugo nabona gute ko nta bamari. Eh ariko abana batoya bo birakabije. Tekareka. Ninzoga. Inzoga bibyo bwenge ubwo iyo yabivuyeho n'ubusambanye. Nicyo kiba gikurikiye. Eh ugasanga barabyara abana bateguye no kwihangana kubarera bikabayobera bakabica bagakuramo muda. Bakabajugunya Hanyuma se wowe nyine urumva ibyo byose ugenda ubona hari ibintu bibi burayi biba mu bihugu by'abazungu bivuga ngo gusezerana imyaka runaka ubwo wenda tuvuga kumvikana n'umusore mukavuga muti turabana imyaka ibiri itatu itanu ubona biriya bintu bishobora kuba byiza kuruta uko abantu basezeranaga ngo ubuziraherezo wose umuco none yego se ubwo rwari urugo nyine bigatuma wenda hari abagabo bavuga bati kubera ko abagore ngo iki gihe ntabwo bagikubitwa ngo uyu mukozi wa leta itiguhana hano akavuga ati wenda dusezeranye imyaka itatu yabaho yigengesera avuga ati tuzongeze oya kwe ingiwe buryo nakuze numva umugore mugabo abana ariko ibyo byo guhana none igihe oya izugo siza ari urugo ubwo nyine yajya mushaka itatiga ibyo ni ibibazo bya byo yiyongereye mu bindi itatigashira barabara byaranya abana akabyenda agataha akazana undi akamubyara akamana itatu cyangwa itanu akaba wapi abana babamayibobo benshi hanyuma bre wenda tunasoza reka mbere na mbere ngushimire yego ariko ntabwo dusoje kuganira buriya kuva dukoze ikiganiro bwa mbere nyine hari utuntu wari urimo wifata ariko ndabizi ko hari n'ibindi bikomeye tuzavuga hanyuma rero wakoze ku mwanya wawe kandi uyu ni umusanzu mwiza maze gukorana ibiganiro n'abantu bagera muri bangahe bakambwira ko byabahuje n'abandi bafite ikibazo kimwe kandi bikabafasha bakabana bakajya bungurana ibitekerezo bakagirana inama so rero nawe wakoze hanyuma umuntu ikibazo nuko wavuze ngo ntabwo ujya ukunda hari abagabo hano hanze rwose wowe wumva bafite urukundo buriya koko bre umuntu aje arufite nta n'inyinyi ntabwo nyine buriya yuvuze ngo ntabwo uzashaka bari uburakari ufite aha hari umuntu ushobora kuba ukumara ashaka bari uburakari ariko iyo buhagazeho n'ubundi urabukomeza ariko biterwa umuhari igihe uhura n'umuntu akaza akakwibagiza abantu bose wahuye nabo azi icyo gukunda icyaricyo akakwibagiza abantu bose wahuye nabo buriya se umuntu wazumva wenda yiyamini avuga ati ngewe Brenda rwose nshobora kumumara umubabaro n'agahinda yakubona ati yambona kuri telefone ubu nimero yawe ushobora kwemera kuyitanga ego ntacyo bitwaye itanga ngeko ntacyo bitwaye 078 98 0078 384 9 iyo niyo nimero ubaho no kuri WhatsApp yego hanyuma urakoze cyane nizere ko wenda ashobora kuzava uwo mu byumba kimwe ariko bikanaba byiza blend nimero yivuze nabi 078 98 84 9 4 9 niyo nimero yawe yego hanyuma mwabantu umwe ngo Brenda umuntu akeneye numuhoza amarira akamuhoza rwose abatesha mutwe bo wapi ariko atanabonetse ntari atanabonetse ntacyo ariko buriya we iyi si iriho abantu batandukanye wasanga hari undi nawe ubabaye avuga kuvuga ati nanjye nkeneye umuntu wampoza amarira ugasanga biciyemo hanyuma nibicamo uzantumire muzadutumire turagutumira hanyuma wenda ubwo naho ubutaha nitwongera kumva wenda turebye na komantere abantu batanze tuwenda nibwo tuzongera tugategura ikindi kiganiro hari icyo bitwaye yego nta kibazo urakoze cyane yego nawe